Banje kubasuza mba ikaze mwe mwamaze gukanda subscribe kuri Bwiza TV. Nawe turakanda subscribe. Uyu ni wa mwanya kugira ngo kande subscribe ibiganiro byacu bijye bikugiraho buri munsi. Uyu munsi tugiye kugaruka ku buryo Kadafi yigeze gutega utwuma dufata amajwi intumwa z'u Rwanda zirimo na Perezida. Nge nitwa niyo bongiro David. Koloneli Mwamari Ali Kadafi ni umwe mu bagabo b'abanyapolitiki bakomeye isi yagize ariko basize amateka avangavanze. Aho kuri bamwe afatwa nk'intwari mu gihe abandi bamufata nk'umwiyemezi. Umunyagitugu n'andi mazina amutwerera kuba nyirabayazana wirimbuka rye. Kadafi yayoboye Libya imyaka isaga 40 yubaka izina imbere mu gihugu no hanze yacyo nk'umwe mu banyagitugu bahizwe kenshi n'amahanga akamubura. Ni umugabo wari warakangaranyije byinshi mu bihugu byo ku isi byagera muri Afrika ho bikaba ibindi bindi kuko uwerekanaga ku mugaragaro ko atamushyigikiye yashoboraga kumugirira nabi akoresheje ubushobozi yari afite. Ambasaderi Professor Joseph Nsengimana ni umwe mu bahagarariye u Rwanda mu muryango wa Afurika yunze ubumwe mu gihe Kadafi yari mu marembera. Prof Nsengimana guhera Nzeri umwaka 2009 kugeza muri 2014 aho yari ahagarariye u Rwanda mu muryango wa Afurika yunze ubumwe African Union, anaruhagarariye Addis Ababa muri Ethiopia. Yaruhagarariye muri African Union avuye kuruhagararira i New York mu muryango w'abibumbye aho yageze mu mwaka 2006. Uyu mugabo w'imyaka 70 hanabaye umujyanama wihariye wa Perezida kuva mu mwaka 2000 kugeza 2006. Iyo myaka yamaze muri diplomasi yamuhaye kumenya byimbisi imiyoborere itandukanye ku isi irimo n'iya Kadafi utaravugwa gahoro umwe. Perezida Kadafi yateze utwuma dufata amajwi intumwa z'u Rwanda. U Rwanda ni kimwe mu bihugu bitiyumvisemo cyane Libya by'umwihariko nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi. Professor Nsengimana yavuze ko ahanini byashingiraga kuri iyo myitwarire ya Kadafi yo gushaka kwigira matsi ibihugu. U Rwanda rwashyigikiye umugambi w'akanama gashinzwe amahoro Karoni wo gukora ibishoboka byose muri Libya hakagaruka amahoro. Igikorwa cyari gishyigikiwe n'ibihugu birimo Ubufaransa, Ubwongereza na Katari cyaje gusiga Kadafi yishwe. Uruhande u Rwanda rwafashe dufite impamvu. Hari amakuru yizewe ikinyamakuru igihe cyari gifite yuko ahagana mwaka 2010 polisi y'u Rwanda yatahuye ko hari intwaro muri ambasade ya Libya mu Rwanda zashoboraga kwifashishwa mu bikorwa bimwe na bimwe byo gutera amagrenade mu mujyi wa Kigali. Umwe mu bakozi b'iya ambasade niwe watanze amakuru hanyuma polisi ikoze iperereza izitahura muri iyo nyubako. Mu kiganiro Archive di Rwanda gitambuka ku gihe, Professor Nsengimana yavuze ko imyitwarire ya Kadafi yatangiye kurakaza u Rwanda ubwo yategaga utwuma dufata amajwi intumwa zarwo zirimo na Perezida Pasteur Bizimungu. Nubwo Nsengimana atibuka neza igihe byabereye, mu isesengura igihe yakoze yasanze bishobora kuba byarabaye muri Nzeri 1999 ubwo Kadafi yizihizaga imyaka 30 amaze ahiritse ubutegetsi. Intumwa z'u Rwanda zitabiriye ibyo birori nk'abandi batumirwa. Bageze muri Libya, Perezida Bizimungu ahabwa inzu yo gucumbikamo nk'uko bigenda ku bakuru b'ibihugu. Iyo nzu ni nayo yahuriragamo intumwa zamuherekeje mu gihe agiye gukorwa inama. Umunsi wo kugaruka mu Rwanda baje kuvumbura ko bari baratezwe utwuma dufata amajwi recorders. Ati yaje Kadafi no kudusura muri iyo nzu. Umunsi wo gutaha basubiyeyo kureba ibyo bari bibagiriwe mu nzu basanga bari gushwanyuza intebe bakuramo utwuma dufata amajwi. Rero ikintu nk'icyo kikwereka uwo yariwe. Akenshi umuntu ari mu nzu arisanzura akavuga icyo atekereza. Prof Nsengimana yabajijwe niba nta ngaruka u Rwanda rwaba rwarahuye nazo nyuma kubera ayo majwi yari yafashwe. Asubiza ati ntawamenya, ariko ibyo ni ibintu hagati y'abakuru b'ibihugu bidakorwa. Iyo ubibonye gutyo bituma umenya uwo muntu wariwe. Prof Nsengimana yasobanuye ko Kadafi utavuga ko yari akunzwe cyangwa yanzwe na bose muri Afurika. Aina impamvu igihe ibihugu byafataga umwanzuro wo gushyigikira bashaka kumirika byinshi bya Afurika byamwihoreye. Ati ku Banyafurika bamwe babyakiriye uko biri, ariko bavuga bati n'ubundi ntacyo yari kuzatumarira kuko yazanagamo ayo macakubiri muri African Union.
mu kiganiro yagiranye na Financial Times mu mwaka 2017 Perezida Paul Kagame yavuze ko Kadafi yahoraga yifuza kugaragara nk'umwami wa Afrika agasuzugura abandi. Yagize ati Colonel Kadafi yari umuntu mubi, gihe nakundaga gushwana nawe kurusha undi muntu uwo ari we wese. Yifuzaga kugaragara nk'umwami wa Afrika ubundi agategeka abandi ababwira ibyo bagomba gukora. Hari ubwo numvaga kubyihanganira binaniye. Perezida Kagame yagaragaje uko hari ubwo Kadafi yajyaga mwita umukozi w'ibihugu bikomeye ku isi, inshuti y'Abanyamerika n'Abongereza, ibihugu bitacanaga guhakana Kadafi. Yakomeje agira ati naramubwiye njyewe uko neye mu buzima bwanjye, uko nakuze ntabwo njya nifuza kuba umugaragu w'undi muntu, bivuze ngo urakorera mu nyungu ze ntabwo uri kwikorera. Ubwo Kadafi yari amaze kuva ku butegetsi mu mwaka 2012, u Rwanda rwinjiye mu kanama gashinzwe amahoro n'umutekano muri Loni ruranakayobora. Rwitabiriye kenshi inama ziga ku bibazo bya Libya n'uburyo ibihugu cyasubirana nyuma ya Kadafi. Kadafi ibihugu byamubonaga ugutandukanye. Prof Sengimana yavuze ko urebye neza wasanga Kadafi naho yari atandukaniye na matsi ibihugu, kuko aho yageraga hose yabaga ashaka kwerekana imbaraga. Prof Sengimana yagize ati yari afite icyerekezo yavugaga ko ashakira Afurika, ariko icyo cyerekezo cyari gishingiye ku cyifuzo cye cyo kuba igihanganye muri Afurika. Ntabwo yari ku neza ya Afurika, kuko yabanje gushaka kuyobora umuryango uhuza ibihugu by'Abarabu. Agenda ashaka kwerekana ubuhangange bwe, Abarabu baramunanira, nibwo yaje kubishakira muri Afurika. Yavuze ko aho yageraga hose yashakaga kuyobora bikarushaho kuba bibi, kuko yashakaga guhanganisha ubuhanganye bwe n'ubw'abazungu. Ibyo bigaragara mu mwaka 1988 ubwo yagiraga uruhare mu ihanurwa ry'indege y'Abanyaburayi muri Ecosse igahitana abantu 259 mu cyiswe Lockerbie bombing. Nubwo bakomeje kumuhiga bakamubura, Prof Sengimana avuga ko Abanyaburayi batigeze bibagirwa icyo gikorwa. Ibyo byatumye umubare w'abamuhiga n'abamwanga ukomeza kuba mwinshi. Ambasaderi Nsengimana avuga ko hari ubwo Kadafi yigeze kujya i Addis Abeba ku cyicaro cy'umuryango wa Afurika yunze ubumwe African Union, agasanga abadiplomati bahaba batabayeho neza, akiyemeza kubafasha, ariko icyicaro cya African Union kikimukira mu mujyi wa Sirte muri Libya. Ati ubwabyo byari guteranya Abanyafurika. Ibyo byose byatumaga tumvikana cyane muri African Union kandi bishingiye kubifatika. Hari n'ibihugu yategekaga byaba bitumviye agahirika ubutegetsi nko muri Chad. Ibintu by'amatsi bihugu byari bimurimo icyo ashatse n'icyo yumvaga igihugu kigomba gukora, niba kitagikoze bagahangana akoresheje ubushobozi yari afite. Ambasaderi Prof Nsengimana yavuze ko kuba nyuma ya Kadafi harabaye imvururu muri Libya byasaga nk'ibyigaragaza na mbere hose ukurikije imiyoborere yamuranze. Kugeza ubu haracyari ikibazo cy'intambara muri Libya, aho guverinoma yemewe ku rwego mpuzamahanga ibarizwa i Tripoli ihanganye n'ingabo za General Khalifa Haftar, kandi buri ruhande hakaba hari ibihugu by'amahanga birushyigikiye. Nsengimana yemeza ko nubwo hakiri intambara guverinoma yemewe ifite amahirwe yo gutsinda. Ati ibintu biragenda bijya mu buryo Haftar imbaraga ziragenda zikendera, harimo atakaza Sirte n'imbaraga zamushyigikiraga. Ndakeka ko ugeranyije n'izo leta yemewe iragenda igira imbaraga. Colonel Muammar Gaddafi yayoboye Libya kuva mu mwaka 1969 aza kwicwa ku itariki ya 20 Ukwakira umwaka 2011 n'ingabo zari zirangajwe imbere n'ibihugu bikomeye. Ndabashimiye nge nitwe niyo buhungiro David, mukomeze kugira ibihe byiza. Mwibuka gukanda subscribe ndetse ugakanda like, ugasiga n'igitekerezo cyawe muri comment. Mugire ibihe byiza.